ibihe byiza mukunzi wacu we wahisemo kubana natwe byiteka ryose. Iyi ni Kigali News tuguhaye ikaze amakuru yacakiye kwibanda mu karere ka Nyamasheke aho umuryango cyangwa se umugore n'umugabo bafashe umwanzuro ugayitse bagafata umwana bibyariye bakamuzirika amaguru n'amaboko barangiza bakamuta mu bwiherero. Ibyazamuye amarangamutima y'abantu batandukanye yimwe n'ababyeyi bakaba bagaragaje byinshi bitandukanye. Mbese n'iki kintu cyateye ababyeyi kuzabiranwa n'uburakari bagafata ikibondo bibarutse maze bakagambira kugita muri toilette? Mbese n'iki kintu ubuyobozi bwa butangaza kuri aya makuru mabisha yumvikanye mu karere ka Nyamasheke? Ibi ndetse n'ibindi bitandukanye kuri aya makuru bikubiye mu byo twaguteguriye. Icyo tugusaba nuko dutere inkunga uyu munsi maze ukareba muse kino kiganiro, handitse subscribe cyangwa abone arebe maze ukandeho n'akazogera kahaza ugakande kugira ngo wemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora n'inimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvire imuzi n'imusingo iby'aya makuru yumvikanye i Nyamasheke agahamura benshi mu Banyarwanda. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News. Ukomeje gukurikira iri ni ryo shakira urukumbi ry'amakuru yizewe ahangaha mu Rwanda. Humvikanye inkuru iteye ubwoba aha yumvikanye ni Nyamasheke. Ababyeyi batandukanye baratitira, abandi bavuga ko bidashoboka, ariko ibi abantu bavuze babivuze bitewe n'amarangamutima bagize nyuma y'igikorwa cya kinyamaswa cyakozwe n'ababyeyi n'ubundi basanzwe batuye muri kano karere ka Nyamasheke. Ibi kandi ubuyobozi nabwo bwemeje iby'aya makuru ndetse bunatangaza byinshi bikomeye. Hanasabwa ko ababyeyi bakwiye kujya bubahiriza uburenganzira bw'umwana. Uyu mwana watawe muri toilette afite ikigero cy'imyaka 12. Amakuru atangazwa n'abaturage babonye ibi ngibi biba yemeza yuko umugabo n'umugore we basanzwe batuye mu murenge wa Kirimbi ho mu karere ka Nyamasheke aribo bakoze aya marorerwa, ndetse bakaba bakekwaho kujugunya umwana wabo w'imfura ufite imyaka 12 y'amavuko. Uyu mwana bakaza kumufata bakamushukunya mu bwiherero, ariko kubw'amahirwe y'uyu mwana akaza gukurwamo n'abaturage bakamukura muri toilette ariko akiri muzima. Amakuru aba baturage n'undi batangaza avuga yuko ngo umugabo wakoze aya marorerwa kugeza yakora cyangwa se guturuka igihe yakoreye aya mahano kugeza aka kanya atari yaboneka, akaba akiri gushakishwa n'inzego z'umutekano mu gihe umugore we bafatanyije gukora iki cyaha kibisha we yamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano. Aba baturage rero n'ubundi batsanzwe batuye muri kano gace cyangwa se baturanye n'uyu muryango bavuga yuko ngo aba babyeyi bahoraga binubira cyane uburere bw'umwana wabo w'imyaka 12, ngo kandi aribo bagize uruhare mu guhereza uyu mwana uburere. Gusa ngo uyu mwana akaba atarigeze afata uburere yahawe n'aba babyeyi kuko yakomeje kugaragaza imico yo kunanirana, ndetse uyu mwana ngo akaba nubwo yavaga ku ishuri aho kugira ngo atajye gufasha ababyeyi imirimo itandukanye, ahubwo yahitaga ajya kuzerera maze akagenda asabiriza ku bantu. Ibintu byatumaga ababyeyi be bamufata mu ishusho mbi cyane, bigatera papa we kubabara cyane no kugira umujinya udasanzwe, bahita bituma agambirira kuzamufata akamukubita hafi kumumaramo umwuka. Aba baturage n'ubundi bavuga yuko kugira ngo ibi byose bigere n'aha ngaha cyangwa se bigere ubwo ababyeyi batekereza kujugunya uyu mwana mu bwiherero byatewe n'uko ngo kuva ku wa kabiri ngo ibi byaba cyangwa se kuri uyu munsi wa kabiri aba babyeyi bamutumye ibiti byo guhembera cyangwa se gushingirira ibishyimbo maze uyu mwana aho kugira ngo ajye kubizana ahubwo ngo ajye kwirukankirana n'abandi bana abazwi nk'abusukuru ba shitani. Uyu mwana ngo ajya kuzerera maze aza gutaha mu gicuku, ariko nubwo yari atashye yaje asa aza nta biti azanye kandi ibyo bari bamutumye. Ibi byatumye papa wamubwira yuko akwiye gusubiraho yiriwe, ndetse amubwira yuko adashobora kumukingurira ngo arare mu nzu ye. Ibyatumye uyu mwana arara hanze
bishingiye kuri amakosa nawe yari yamaze gukora. Ubwo rero mu gitondo babyukaga babyutse basanga umwana yicayeho bamuraje kuko yari yaraye ku rubaraza rw'inzu y'iwabo. Ibi rero byatumye papa we ababara cyane, maze aramufata agifite uburakari bwinshi, aramutimbagura karahava, aramukubita aramunogereza. Abonye umwana akomeza kumurwanya, uyu mubyeyi afata umwanzuro wo gufata iminyenda arangije aramuzirika aramupfundikanya neza ku buryo umwana adashobora kwinyeganyeza. Aba baturage batangaga ubu buhamya n'ubundi badutangarije bakira bati yamubohesheje imyenda amaguru n'amaboko amusigaho ngaho ariko yabanje kumukubita aramunoza. Ibi byatumye umwana atinyagambura, ariko uyu papa amaze gukora ibi byose yahise ajya kwahira ubwatsi bw'amatungo. Ubwo rero nyina yabyukaga agasanga umwana ahambiriye ameze nk'igipfunyika, nawe ngo umujinya waramufashe aravuga ngo umwana wanjye uramemukiye, ibintu byose wankoreye ubu ntukwiye kwitwa umwana wanjye. Niko guhita aterura wa mwana aragenda mujugunya mu bwiherero. Ku bw'amahirwe abaturanyi bari hafi bahise babimenya, maze baza birukanka niko gukuramo uyu mwana, bamukuramo agihumeka umwuka bazima. Uyu muturage akomeza avuga ko uyu mwana ku bw'amahirwe nubwo yavanywe muri ubu bwiherero agihumeka ariko yangiritse bikomeye cyane, kuko bari bamukubise bamukomerekeje ahantu hose ku buryo yahise ajyanwa mu bitaro bya Kibogora, kuri ubu akaba ari kwitabwaho n'abaganga. Twifuje kumenya icyo ubuyobozi bwabutangaza kuri iyi nkuru, maze tuvugana n'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukankusi Athanasia. Uyu muyobozi yatangarije itangazamakuru ko ibi byabaye, ndetse ko aba babyeyi bajugunye umwana wabo mu bwiherero ariko ku bw'Imana ndetse n'amahirwe nyagasana atanga uyu mwana akaza gutabarwa n'abaturanyi be atari yashiramo umwuka. Uyu muyobozi n'ubundi aganira n'itangazamakuru yatangaje agira ati nibyo koko icyo gikorwa kibisha cyarabaye, umwana w'imyaka 12 yatawe mu bwiherero n'ababyeyi be nyuma yuko ahambiriwe na se umubyara, maze nyina akaza akamuterura akajugunya muri tuwarete. Igihari nuko ababyeyi bakubise umwana baramunoza baramunogereza, babonye agiye kubapfira mu ntoki niko gufata umwanzuro wo kumuta muri tuwarete, ariko ku bw'amahirwe akurwamo akiri muzima. Ubu rero ari gukurikiranwa n'inzego z'ubuzima mu gihe ababyeyi be bagikomeje gushakishwa. Mama we yamaze gufatwa arafungwa, ariko papa we turacyari kumushakisha ngo nawe aze aryozwe iby'ubu bukorwa bya kinyamaswa yakoreye uyu mwana yibarutse. Uyu muyobozi yakomeje asaba ababyeyi kuzajya bubahiriza uburenganzira bw'abana, kuko baba bakwiye kurerwa neza ndetse bagahabwa ibyo bifuza byose, ariko kandi umwana yakora amakosa agahanwa bya kibyeyi aho kuba yahanwa mu buryo bwa kinyamaswa. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iyi ni inkuru yumvikanye i Nyamasheke, aho umugore n'umugabo bafashe umwanzuro wo gufata imfura yabo bakirengagiza ko ubuze imfura t'ibiheko, maze bagahambira mu myenda bakajya kujugunya muri tuwarete, icyakora uyu mwana akaza gutabarwa akiri muzima. Dutere inkunga uyu munsi urebe buse kino kiganiro, handitse subscribe cyangwa abone, harebe maze ukandeho n'akazogera kahaza ugakande, uraba wemeje ko by'iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mukire ibihe byiza muri byose, kandi turabifuriza ko mwahaha kandi mukaronka.